Bakunzi ba Jean-Pierre Veggies Kitchen mwiriwe neza. Uyu munsi ngiye kubategurira amakaroni akoze mu bijumba. Makaroni zikoze mu bijumba rero zitwa nyoki, zikozwe mu bijumba nkuko zitiriwe bijumba nyine ariko akoresha n'ibirayi bisanzwe ariko uyu munsi nifuje ko dukoresha ibijumba cyane ko arizo nkunda cyane ngiye kurusha izi birayi. Hanyuma turakenera fromage, turakenera n'ifarini. Ku bantu bakunda amagi washyiramo igi rimwe ariko ku bantu batayakunda si ngombwa. Ubwo rero reka dutangire. Ibijumba byanjye rero nkunda kubitogosa amaganda kuko nibwo guya byumvikanamo neza. Uretse ko binagabanya n'akazi nyine ntabwo ujya urabo bifata umwanya munini kubiharuramo uko byafata ugiye kubihata mbere yo kubitogoza. Ubiharura witonze ku buryo utabikuraho ururu nini cyane mbese ntabwo tubazura. Tugiye gusya ibijumba byacu. Turabikoramo pire. Udafite kangaka wanakoresha ifoke nayo irakora neza. Uretse ko byagukerereza wenda ariko ni foke nayo ibikora neza. Si ngombwa kuba ufite ibikoresho bihambaye. Ibijumba byacu rero urabona ko bimaze guhinduka nk'igipondo wanabivanga n'intoki. Ahangaho byamaze koroha. Ibi ni ibijumba gusa. Tugiye gushyiramo rero ifarini. Ifarini ikikora cyangwa ikimaze ni ukugira ngo ya makaroni yawe igihe uri ugiye kuyatogosa ataza gushwanyukira mu mazi. Si ngombwa ngo upime cyane ugenda ushyiramo gake gake ukajya ugenda ureba nimba byafatanye neza. Ari na kugenda ushyiramo agafromage kugira ngo byivange cyane. Ku muntu utarya fromage nawe yayihorera. Fromage ihaguye fromage nyine nziza ariko itanagiyemo nta byapfa cyane. Cyane ko hari abantu kubona fromage bibagora cyangwa se wenda batanazikunda. Igipondo cyacu kirarangiye. Murabona ko kirakomeye rwose. Ubu igisigaye tugiye gufata igipondo cyacu tugihe forme ya makaroni nyine. Makaroni za nyoki. Mu gihe tuba duri guha nyoki zacu rero forme kugira ngo tuze kubona uko tuzitogotsa twaba dutogosheje amazi, amazi akajya gushya natwe turangije gutunganya makaroni zacu. Dushyiraho agafarini kugira ngo zitaza kugenda zifatana tutarazitogosa. Ahangaha ukaziha forme ukoresheje ifurusheti gusa. Amazi yacu arahiye na nyoki zacu ziratunganyije. Ubu tugiye kuzitogosa iminota igeze ku 18 yonyine hanyuma tuhite tuzikuramo tuzishakira isosi. Nyoki rero ushatse wazotsa ku bantu bafite nk'amafuru
ukazishyiramo zikiyumutsa zikubuka ziba zimeze nk'amakaroni zumutse nyine ukazirambika mu isosi ushobora no kuzikaranga mu mavuta uretse ko ngiye nikundira kuzitogosa ikikubwira ko nyoki zahiye rero zitangira kuzamuka hejuru wabonye zazambutse ziri gutogota n'iminota 8 yavu itarashira wazikuramo ariko akenshi nicyo kikubwira ko zihiye urero tugiye kuzireka zitogote byibura nizamuka hejuru turaba tubibona kubera ko nk'ayandi makaroni yose nyoki bazitogosa umwanya mugufi yakora ko uzitogosheje muremure cyane zashya cyane cyangwa zikaba zanashwanyuka kandi ibyo si byo dushaka iminota 8 rero irashize murabona ko nyoki zacu zazamutse twari tubavuze ko ikizagura ko zihiye akenshi iminota 8 kugira ngo tugereranye byiburutsa wajya kure ugasanga zashwanyutse cyangwa ukaba wavuga uti 18 yashize zikaba zitarashya ariko akenshi ubwirwa nuko zazamutse rero ubu tugiye kuzarura nanone dukoresheje irushe yacu ushobora no kwiyungura nko kurungurura amakaroni zisanzwe ariko uba witonze cyane iyo ushaka ko ziba zikomeye cyane ushyiramo ifarini nyinshi ariko njye nkunda ko ibijumba byaba byinshi kurusha ifarini Nyoki zacu rero ngizi zahiye zimeze neza ushatse kuzikoza amara umwanya utarazirya ushobora kunyanyagiza utuvuta kugira ngo zidafatana cyane ariko izi kuko zigiye kuribwa twebwe ntawe turi bwirwa dushyiraho rero ubwo uramutse ukunda isosi inyanya wanyanyagizaho hejuru cyangwa si imboga ukunda imboga musanzwe murisha makaroni washyiraho urabona ko ni makaroni nk'izindi zose kandi uko zimara iminota niko zigenda zikomera nk'izindi makaroni nyine ariko dukunda kuzirya zishyushye imboga zose wazirisha imboga ukunda kurisha ibijumba imboga ukunda kurisha makaroni cyane cyane isosi mugurisha makaroni mu rugo murakoze cyane mwibuke gukanda subscribe na notification kugira ngo mujye mubona izindi video zituruka mu gikoni cyacu murakoze cyane.